Reka mbashimire bakunzi ba BTN TV, nizera yuko mukomeje kugubwa neza cyane, nizera yuko aho muri hose igitondo gikomeje kubagendekera neza cyane. Nshimira Karera ndetse na Latifa banyuze hano imbere y'izi kamera mu gitondo kugira ngo bakomeze bagenda bafata neza cyane. Nanjye rero nkabanje mu makuru y'imikino, aho tugenda tuganira kuri byinshi bigiye bitandukanye, cyane cyane nkubwira yuko ushaka kudukurikira aba kuri Star Times cyangwa se kuri Canal Plus, kuri 338 kuri Canal Plus. Ubwo rero nababwira iki, aho muri hose nizera yuko mukomeje kugenda mugubwa neza cyane. Mugiye kandi twahera mu makuru y'imikino avugwa hano mu Rwanda, cyane cyane muri ekipe ya Mukura Victory Sport. Muri ekipe ya Mukura Victory Sport nuko umugabo wari irimo nka perezida wayo cyangwa se uyiyobora ni Nizeyimana Olivier, bakunda kwita Volcano. Uyu nguyu ntabwo akiri perezida wayo, kuko ku munsi w'ejo yeguye ku mirimo ye. Aravuga ati rwose ndeguye cyangwa se mvuye ku mirimo yanjye. Uyu mugabo rero yaramaze imyaka hafi 8 ayobora ekipe ya Mukura Victory Sport. Yaramaze imyaka hafi 8 ayobora ekipe ya Mukura Victory Sport, yifatishijwemo na Karere, bari bagiye bari kumwe ndetse yatangagamo n'inkunga ye muri iyi ekipe ya Mukura. Nizeyimana Olivier rero akaba yamaze kwegura. Turebe wenda tweet yashyizweho ya Mukura Victory Sport, turebe tweet bashyizeho ku mugoroba. Irene wenda dufashe kuri technique, turebe iyo tweet aho yagendaga ivuga yuko bakiriye ubwegure cyangwa se ubwegure bwa Nizeyimana Olivier. Irene wenda dufashe turebe iyi tweet ya Mukura Victory Sport, barayi bashyizeho bavuga bati wahoze ari perezida rero ntabwo akiri perezida w'iyi ekipe, kubera yuko byibuze yamaze kuvuga yuko yeguye kubera impamvu ze bwite. Ibingibi rero bikaba byaje gusa bije bikurikira ibibazo bigiye biri muri Mukura Victory Sport, ibibazo bitari bikeya kuko ni ibibazo byinshi. Harimo nko kuba bamaze amezi arindwi ekipe idahemba abakinnyi bayo. Birumvikana ngira ngo ku munsi w'ejo twabigarukagaho, ekipe ya Mukura Victory Sport imaze amezi yafarindwi idahemba abakinnyi bayo. Ikindi ni uko nanone twabwira yuko bitewe n'ibibazo by'ubukungu, cyane cyane bikavugwa yuko nanone uyu mugabo ngo we yemeye inkunga atanga muri ekipe ya Mukura Victory Sport, n'akarere kagira inkunga agatanga, ariko we akavuga yuko inkunga yarayitanga ariko akarere ntago kayitanga, niyo kayitanga ntikayitangira ku gihe. Bikaba bivuga rero yuko mu byatumye yegura nini yari n'imikorere itari myiza, dore ko binavugwa yuko we yasabye yuko iyi ekipe ya Mukura Victory Sport yamuhabwa yayimwegurirwa ku giti cye, akaba ari we uyimenyera buri kimwe cyari cyo cyose. Ariko abanyamuryango baravuga bati wapi ntago bishoboka. Ibi rero nibyo bigenda bivugwa. Gusa uyu numwe mu bagabo bari bafatiye runini ekipe ya Mukura Victory Sport, umwe mu bagabo bari bafatiye ekipe ya Mukura Victory Sport runini. Bivuze rero yuko byanga bikunda dutegereza tukareba ese koko iyi ekipe izabaho gute noneho nyuma yuko uyu mugabo atayirimo, dore yuko ni ekipe mu gihe yari arimo nka perezida. Nta bibazo byinshi byagiye bikunda kuvugwamo, ariko bitangiye kugenda bivugwamo ngubu, cyane cyane ko bivugwa yuko hari imikoranire itari myiza igiye irimo. Ubwo rero dutegereza turebe koko niba ekipe ya Mukura Victory Sport ibibazo izabivamo. Ubwa Karere ka Huye mufite inshingano zo kwita kuri iyi ekipe, kubera yuko ni yanyu n'abakunzi bayo. Ubwo nk'ubwaho muri hose rero twizere yuko muzagira icyo mubikoraho. Tuve aho ngaho tunyarukire muri ekipe ya Kiyovu Sport, naho byavugwa biravugwa yuko ngo twababwiye yuko bari mu biganiro na Karekezi Olivier. Karekezi Olivier muramuzi, umupira w'amaguru hano mu Rwanda yabaye umukinnyi ukomeye mu kibuga hagati, ndetse yagiye gukinira hanze aragaruka aza gutoza ekipe ya Rayon Sport, ariko nta gihe kinini yayimazemo. Ubu ngubu rero byavugwaga yuko ari mu biganiro n'ikipe ya Kiyovu Sport, ndetse amakuru ari nuko ngo ashobora kuba yaramaze kuba asinya pre-contract y'imyaka ibiri muri ekipe ya Kiyovu Sport, bivuze yuko aje kwitoza ubwo Ruremesha ashobora kumwungiriza eza cyangwa se akaba yanagenda. Nta wamenya, ubwo umutoza mukuru ni wubaha proposal y'ibyo yifuza. Gusa muri Kiyovu Sport barabihakana, ariko amakuru ahari ni uko ngo bashaka kuba baramaze kumvikana ko uyu mugabo ashobora kuba yaza kwitoza. Ese we naza gutoza ikipe ya Kiyovu Sport, hari ikizageraho cyangwa se hari urwego izavaho, hari n'undi rwego izajyaho? Byose ni ukubitegereza tukareba, dore yuko nta umenya ngo ejo hazaba iki. Ariko gusa igihari ni uko uyu mugabo arimo yifuzwa n'ikipe ya Kiyovu Sport, nubwo Theodori vice perezida akaba n'umuvugizi w'ikipe ya Kiyovu Sport yabihakanye. Ariko
nta wamenye reka dutegereze turebe wenda zaza naramukaje tuzareba niki azahindura muri equipe ya Kiyovu Sport nakwibutsa yuko Emmanuel Ruremesha ari wari umutoza mukuru kuri ubu ngubu akaba yariyungirijwe na Jabir mutarambirwa ngirango kandi abangaba nabo basimbuye wo bita Buruchaka kuko uyu Emmanuel Ruremesha yari yungirije Dieudonné bita Buruchaga ngirango utarayimaze mu gihe ndetse utaranitwaye neza kuko yahise asimbuzwa Emmanuel Ruremesha so turebe rero ese Karekezi naramuka yijemo hari icyo yahindura nta wamenya ari ko tugereza turebe mu gihe kandi twavanga ha tukanyarukira mu tukanyarukira ahubwo kuri stade bworoherane y'Imusanze aho iyi stade mu gihe abandi bari muri covid muri confinement nta mikino ihari niki nta mikino yo nta yihari ikibuga cya Musanze baboneyeho bo bahita bagira gute bahita bavuga bati reka tugisane cyangwa se tukiteho cyongere kimere neza wende gihe imikino izongera gufungurirwa kizaba kimeze neza ngira ngo murakibona ko ari ikibuga cyiza cyane none champion agiye guhagarara ama equipe asigaye yinubira kujya gukina hariya kubera yuko hari haciye igihe bitameze neza ba ama equipe avuga ati ikibuga ni kibi cyane nubwo bari baragifunze bakanza kugifungura ariko ubwatsi bwari butarafata ariko byibuze ubu ngo urabona yuko ari ikibuga kimeze neza cyane ngo rero dutegereze turebe ese bizarangira gute igihe bazaba bagarutse niko ama equipe nizera yuko azaba meze neza cyane cyangwa se nizera yuko azaba gikinira ho kimeze neza cyane tuve ahangaha tunyarukire muri Cameroon muri Cameroon nuko bamaze kuba bagira gutera nuko bamaze kuba bahagarika champion cyangwa se bikorwa by'umupira w'amaguru muri rusange bamaze kuba bihagarika dore ko bavuga bati icyo rasa cya COVID-19 cyangwa se cya coronavirus ikomeje kugenda ibamerera nabi cyane ikiciro cya mbere icya kabiri ikiciro cy'abagore cyangwa se mu bagore ikiciro cya mbere n'icya kabiri ndetse n'izindi ligue ziri hasi ibyiciro hafi 10 by'umupira w'amaguru muri Cameroon ibikorwa by'umupira w'amaguru muri Cameroon byose ibyabaga byose byamaze guhagarikwa Burundi turamenya ahubwo ngo SK championa irahabwa ndetse cyangwa se bizagenda gute ibyo nibyo dutegereje kureba muri Cameroon uko biza ko wabigenda mu gihe muri Ghana naho nyuma y'imyaka 6 adahamagarwa muri equipe nationale ya Ghana Black Stars wo bita ngira ngo uyu musore Boateng muramubona Kevin Prince Boateng ubu ngo biravuga yuko ashobora kuba yagaruka wo bita Akonane akaba avuga ati uyu mugabo nshobora kuba namugarura akaba yaza nkuko agenda bitangaza aravuga ati se why not atagaruka ati kubera iki adashobora kuba yakongera kugaruka ku myaka 33 yaherukaga muri equipe nationale muri 2014 2014 urumva rero niho navuga yuko yaherukaga muri equipe nationale mu gikombe cy'isi urebye ntari mu gikombe cy'isi nibwo rero yaherukagamo navuga rero yuko bitazaba byoroshye byabari n'ibintu byiza kuri uno musore w'umuhanga ariko nawe nabonye ugira mu mutwe hakomeye cyane uyu nguyu ndetse na Jérôme Boateng ni bamwe mu bagabo navuga yuko bagira mu mutwe hakomeye ariko babahanga ko buriya nta nubwo bavukiye muri Ghana bavukiye Iberere hariya mu gihugu cy'Ubudage ari nayo impamvu Jérôme Boateng wakinira ekipe y'igihugu y'Abadage Mannschaft mu uyu nguyu yagakiye akaba yarahisemo gukinira ekipe y'igihugu ya Ghana ngira ngo nibyo ngibyo tujye kuba wita Flora Ibenge ikwanga uyu nguyu nyuma y'amezi atari make ya yeguye ku nshingano zo gutoza ekipe ya Leopards y'igihugu cya Congo kuri ubu ngubu yavuze ati arimo aganira n'uyu munyamakuru kuri Canal Plus yavuze ati rwose uwo bita Vincent Radouhou uyu nguyu rero yamubwiye ati ntabwo navuyemo kubera ikindi navuyemo kubera yuko nari inaniwe nyuma y'imyaka 5 ntoziye equipe njya kumugana burayi gushaka abakinnyi nza ari stress ati nagira ngo nanye nduhukeho tubunga ubundi mundaruka kandi ndumva meze neza cyane mu kiganiro rero abita droit d'allergie ngira ngo icyo kiganiro gica kuri Canal Plus Paul rimwe akaba rero aribwo yabitangaje mu gihe kandi wabita Philippe Ledon uyu nguyu yari umutoza wungirije muri Stade Rennais yahariya mu gihugu cy'Ubufaransa ariko kandi yanatoje ekipe y'igihugu ya Cameroon muri 92 ndetse yageza no kuri finale y'igikombe cya Afurika uyu mugabo rero yaje kwitaba Imana ni umugabo w'Umufaransa igihe kinini cyane yaramaze yaciye muri ekipe nka Rennais Paris Saint-Germain n'ayandi agiye atandukanye ari nk'umukinnyi ubu ngubu yari yungirije muri ekipe ya Rennais rero ngira ngo ni ibyo ngibyo twaba tubabwiye mu gihe
kandi uwo bita Edwin Congo uyu nguyu ni umugabo wo muri Colombia yakinye equipe ya Real Madrid ku munsi weje uyu nguyu rero yaje kuba afatwa na police ari ibishinja imushinja kuba acuruza ibyo byabwenge rero hariya mu gihugu cya Espagne ngira ngo nibyo ngibyo yaje kuba afatwa mu gihe kanone nakubwira yuko Real Madrid na Barcelona ubu ngubu noneho ziri ko bita Kingsley Coman aho bavuga bati uyu musore turamushaka byanga bikunda cyangwa se turamwifuza ashobora kuba yaza kuba yadukinira dore ko nawe aburi gihe gito ku masezerano ye musore usanzwe ukinira ikipe ya Bayern Munich ariko hari gihe rimwe na rimwe umutoza atajya muha umwanya ariko Kingsley Coman uyu musore arimo arifuzwa n'amakipe agiye atandukanye cyane cyane amakipe mu gihugu cya Espagne Real Madrid ndetse na Barcelona ese uyu musore azagenda reka dutegereze turebe byose ni biba bigenda bivugwa hariya mu binyamakuru bigenda byandika mu gihe kandi ekipe ya Valence irimo irashaka umusore ukina mu kibuga gato bita Cesar Montes uyu nguyu rero irimo iramushaka ivuga iti yaza akabasha kudufasha mu bwugarizi bwacu ngira ngo ibi ngibi nibyo arimo Valence irimo igenda itangaza naho Joao Cancelo uyu nguyu ashaka kugaruka mu gihugu cy'Ubutaliyani ariko noneho ntaje muri Juventus ahubwo akajya muri equipe ya Inter de Milan uwo bita Antonio Conte arimo aramwifuza cyane aravuga ati uyu musore yazana kuri uru ruhande rw'inyuma rwacu akadufasha dore yuko ku ruhande rw'iburyo dore yuko ari umwe mu basore babahanga ariko utarahirwe muri equipe ya Man City ndetse no muri Juventus yaciyemo ariko bavuga ati muri Inter de Milan ashobora kuba yabikora naho nkuko ikinyamakuru cyo mu Butaliyani Tutto Sport kibitangaza nuko bita Arkadurizi Milik asanzwe kine equipe ya Napoli mu gihugu cy'Ubutaliyani aravuga rero ati ngo bashobora kuba bamureka akigendera ku myaka 26 Napoli rifuza byibuze miliyoni 40 kavuga iti izo miliyoni 40 zazazikana dufasha muri iki gihe cya COVID-19 dore yuko amafaranga yo akenewe cyane mu gihe kandi na drives maintenance na washaka kuba yakwigendera ariko ubwo baramutse bagiye bose no gutegeka tukareba se nibinde bakwatukisha cyangwa se nibande bagura naho Dani Rose ku munsi weje yaravuze ati yaganiriye na BBC arayibwira ati ntabwo rwose nifuza kubona ibikorwa by'umupira w'amaguru hano mu Bwongereza bisubukurwa kubera abantu barimo barapfa byibuze buri munsi hapfa abantu bagera kuri 100 batari munsi ya 600 ati ntabwo nifuza nekereza yuko kujya mu kibuga tugakina tukishima niki abantu barimo bapfusha abantu banga bingana gutyo ari byiza ati nge na prefera yuko twareka ahubwo tugategereza igihe championa izasubukurirwa cyangwa se andi marushanwa azasubukurirwa ariko iki cyorezo cya coronavirus cyamaze gucika mu gihugu mu gihe Yoni Dani Rose wabitangazaga naho mu gihe mu gihugu cy'Ubufaransa bo bamaze kuba bahagarika championa ekipe ya Amiens yagiye muri relegation zone ubwo izajya mu cyiciro cya kabiri iyi ngiye yamaze kuba igeze ikirego cyayo mu rukiko ivuga iti rwose aba bantu ntago batubaniye bati ntago batubereye neza cyane ngira ngo rero ubu ngibi nibiba nibyo barimo bagenda bavuga bati ntago twakagombye kuba twamanuka ngira ngo rero reka mbashimire cyane mbabwire yuko amakuru y'imikino ari akagaruka ku isaha y'isasa muri Sport Zone ndetse na nimugoroba ku isaha y'isamoya ndetse no makuru yacu ya nimugoroba birumvikana ariko ibiganiro bya BTN nibyo birakomeza nkwibutse yuko ushaka kuba wadukurikira kuri yabari kuri Star Times yabari kuri Canal Plus kuri channel 388 mu bihugu birenga 20 hose ushaka kuba watubonaho ngo nakubwira ngo ukomeze ugubwe neza cyane ntugakure kuri BTN ngo mukanya n'izindi gahunda zigenda ziza kandi nizera ko ziza kugenda zibaryohera mukomeze mugire umunsi mwiza.